Tuvuze rero technology nkuko ari ubivuze hazamo telefone ikoreshwa rya telefone. Rero ikintu bita social media cyane wenda ariko ari cyo twitsaho muri iyi video. Social media nikoreshwa ryazo biri kwangiza ku ruhande rwa mbere ni ubusabane, busabane hagati y'abantu bakundana cyangwa se y'umuryango burangirika. Yeah. Umwanya bamara nabaganira uhituma muke. Barakundanaga mumeze neza mufata udufoto tugiye dutandukanye rimwe na rimwe mukifotoza munambaye ubusa ariko ko mumenya ngo ibi bintu turi gufatisha ibyuma koranabuhanga twizeye ko inikesi bijyajya hanze nta kibazo byatugiraho. Yeah, cyane. Hello guys, how are you doing? Hi, Faye. Fine. Are you okay? Oh, of course. Ibintu namahoro. Namahoro mas. Guys, twongeye kubasuza kuri M250 TV mu kiganiro cyacu ruganze. Even show. Cool takers. Oh yeah. Ibintu bimeze bite? Bimeze fresh. Urabona ndi gusa n'ibiti biri inyuma yacu. Green, green, I'm a greenie. Sophie. Oui. Umeze neza this way. Umeze neza cyane. Umusizi tuziranye fiete. Hmm? Noneho gahunda y'amasunzu irakomeje muri video zacu. Muri kugenda mubibona ko umusizi wacu umunyarwanda kazi fiete. Ututunu na dukunze cyane. Guys, turabakunda cyane tubaha ikaze mu kiganiro cyacu ruganze TV show twagarutse. Yeah, cyane. Niki wabwira abakunzi bacu mbere yuko dutangira ku ngingo y'umunsi twazanye kuganira. Bakunzi bacu mbere na mbere ndabashimiye. Mbashimiye ko mukomeje kudukurikira, mbashimiye ko muri kutwumva cyangwa no kutureba. Mbashimiye kandi ko muri gukora subscribe muri benshi. Mbashimiye ko muri kutwereka ko mudukurikiye. Thank you so much. Guys, turabakunda cyane, turenda kuzuza 5,000. Ni urugendo rutoroshye, hari abageze ku 100, why not tutagera natwe ku 100, ariko reka duhere kubikeya tugana hejuru. Kuzuza 5,000 tubashimire, duselebure, tuvuge tuti wow. Turi kongera community ikurikira ibiganiro byacu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Imibanire tugaruka muri iki kiganiro Ruganze TV show, naho ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe tukagaruka mu kiganiro Psychology for better life. Tubahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu Ruganze Fiete. Murisanga. Barisanga cyane. Sasa Fiete, mperutse kumva abantu baganira uburyo ki ikintu bita technology ziri gusenya. Ubwo iyo tuvuze technology twumva ikintu kijyanye na social media cyane cyane. Gusa hari n'ibindi technology buriye irimo ibintu byinshi, irimo iterambere rihambaye, burya n'ikoreshwa ry'amamodoka n'iki byose ni technology. Yeah. Byose ni technology. Ngira ngo wowe sinzi nimba utabona cyangwa se mu jisho ryawe ubona ari iki technology yangiza mu bintu bijyanye n'imibanire. Technology icya mbere ni uko hari abantu babaswe na technology babaye imbata yayo ku buryo telefone ibuza biranakunze kugaragara cyane yangiza umubano, kuko hari abantu benshi bari muri break up kubera amatelefone ibiki. Iyo tuvuze rero technology nkuko ari ubivuze hazamo telefone ikoreshwa rya telefone. Rero ikintu bita social media cyane wenda ariko ari cyo twitsaho muri iyi video. Social media nikoreshwa ryazo biri kwangiza ku ruhande rwa mbere ni ubusabane, busabane hagati y'abantu bakundana cyangwa se y'umuryango burangirika. Yeah. Umwanya bamara nabaganira uhituma muke cyane. Hari abana yego cyangwa se urubyiruko bagiri kuba mu rugo iwabo ariko nta gihe bagera cyo kuganiriza ababyeyi babo bababwire bimwe na bimwe bakabaye baganira. Niba wenda ari ibyo yiriwemo akora, igihe yaboneye umwanya ari kuri telefone, ari kuri TikTok, ari kuri chata, ibintu byakomeye. Na mama we yamubwira ikintu akishyiriza ibyo atumvishe cyangwa se akamubwira ati ndaje, agashira isaha ataraza ngo koko nyine amwumve. Ugasanga umuntu yabaye imbata ya telefone. Yego. Akenshi kuko twese nizo turi gukoresha. Niba umukunzi we amuhamagaye, sheri reka mbanze narindi gupostinga kuri TikTok, ndaje ndatamuvugisha.
akagenda agapostinga yarangiza gupostinga agatareba video nyinshi ziriho ubugaki atamufugishije urumva yababaye yamurereze wenda yanamutegereje yigomye bimwe n'ubundi yamubuze ugasanga relationship yabiri kugenda izamo ibibazo bigiye bitandukanye kubera telefone no kuyiharira umwanya cyane ubusanzwe ntago tuje ngo tubangishe telefone ariko ikoreshwa ryayo ubundi yo telefone ikoreshejwe neza cyangwa se izi mbuga nkoranyambaga iyo zikoreshejwe neza ibintu birushaho kugenda neza ndagira ngo mbe nababwira ko burya akazi kenshi kari gukorerwa kuri murandasi kuri online akazi kenshi kari gukoreshwa kuri telefone kuri computer yewe hari byinshi cyane ifashamo ariko iyo bikoreshejwe nabi fiete nibyo turi kuvuga byangiza imibanire yaba hagati y'abakundana yaba hagati y'umuryango wari ubikomoje mushobora kujya kuri date kuganira umufata ka gakawa cyangwa se ka cyayi telefone ikababuza kuganira byimbitse kubera izo social media okay ushobora kuba uri mu kazi ariko ntago turi bwirengagize ko nyine nimba uri mu mwanya wundi runaka yutabishyize ku murongo social media cyangwa se telefone ishobora kukurogoya ya hari nabantu bizigenda zikoraho wenda ashobora kwa afite udufoto twinshi tugiye dutandukanye wenda ufotora uvuye nko muri dushe uri kwitegura wajya nko gupostinga ukisanga washyizeho ifoto itari ngombwa ifite ubundi butumwa itanga ya kugira ngo rero uzabashe kubisobanura ni ikibazo gikomeye cyane ugasanga ibintu bigukozeho yes ugasanga bigukozeho nyine utari wabipanze ariko kubera gukoresha telefone uko wiboneye wenda uharuta nahari ugapostinga ibintu nyine bigize utata tashakaga kandi ikintu washyize kuri murandasi buriya nyine kugira ngo kiveho rege turacyagira nubwo wagisiba hari abakibonye nabo baragisharinga abandi buriya hari abantu bafite akazi ko kureba ibintu cyane cyane abantu b'abastari bashyizeho bakahita babikuraho donc bakabidownloadinga kugira ngo in case umuntu wagipostinze agiye kwisubira agisiba kizaba cyarageze mu menyo cyangwa se mu maboko yabashinzwe influencers baba bashinzwe aba bloggers aba paparazzi ari ba paparazzi ngira ngo ibyo byose ni ibintu bishobora kwangiza umubano w'abantu babiri bakundana aida baba batarabana cyangwa se ari n'umuryango urumva rero nk'uko wabivugaga okay technology ishobora gukoreshwa neza ushobora kubyifashisha mukora akazi mushobora kubyifashisha muhanahana amakuru ariko nanone iyo bidakoreshejwe neza biroroshye cyane kubangamira umubano wanyu yego biroroshye cyane ikindi kintu wenda twavugaho tunagana no ku musozo fiete yego urabizi ikintu bita isesereza cyangwa si hohoterwa ryinshi burya ntago ari ugukubita umuntu kubite cyangwa se umukorere imibonano mpuzabitsina ku gahato hari abatukira abandi ku mbuga nkoranyambaga hari igihe abantu bakundana bagashwana umwe agashaka kwihimura asenya seve cyangwa se yangiza izina ry'undi ibyo byose hakoreshwa imbuga nkoranyambaga nizo zigufasha kugeza amakuru ku bantu benshi hari igihe rero wibasira umuntu ukamukorera ihohoterwa uciye kuri social media ugasanga bigushyize mu mazi abira cyane kandi kubishyiraho ni uko nyine already hari ibintu uba warafashe mwarakundanaga mumeze neza mufata udufoto tugiye dutandukanye rimwe na rimwe mukifotoza munambaye ubusa ariko ko mumenya ngo ibi bintu turi gufatisha ibi byuma koranabuhanga twizeye ko in case bijyajya hanze nta kibazo byatugiraho nimba ukundana n'umuntu irinde kwifotoza wambaye ubusa irinde kugira ute irinde gukora ibintu bishobora kugushyira mu kangaratete mu gihe runaka utari witeze twavuga byinshi reka dusoze ndabona n'ikirere gitangiye gusa nkaho kira kugira ngo dusondeke abakunzi bacu tubaha video itabona neza reka babe batwariye ahangaha tuzagaruke iyi ngingo tuzagaruka kuyiganiraho ni ngombwa ko tuzongera kuyigarukaho kuko ni ikintu cy'ingenzi cyane muri ubu buzima turi gucamo hano hanze biri kugenda bigaragaza ishusho mbi ko social media ziri kwafekta abantu umuntu akaza akavuga ibintu biterekeranye ugasanga bimushyize mu kangaratete cyangwa se bimwangirije ahazaza he heza
rero ni ngombwa ko dukontrola tukanamenya neza uburyo dukoreshamo imboga nkoranyambaga zacu. Guys, reka twe gutinda cyane nkuko twabibabwiye iyi video tuyifashe urumuri ruri kugabanuka kugira ngo tutabaha video itameze neza cyane. Reka tuzabategurira igice cya kabiri ku kijyanye n'ingaruka mbi z'imbuga nkoranyambaga cyangwa za technology mu mibanire, si n'imibanire y'abakundana ahubwo mu muryango, umuryango nyarwanda muri rusange. Fete, wakoze kubana nanjye muri iki kiganiro, ndumva n'abadukurikiye cyane murakoze cyane, mukora subscribe turabibona, mukora comment ku bwinshi cyane, mukomereza aho mukomeze, dukomeze twagure umurongo wacu utegura ibi biganiro cyangwa se uru rubuga twungukiraho inama zigiye zitandukanye zijyanye n'ubuzima ndetse n'imibanire. Fete, si ibyo se? Wakoze nawe kandi namwe ndabashimiye. Yes, mugire ibihe byiza. Ciao ciao.